ariko mama anje ubu ndu mugabo mwuru rugo ndu mukozi diki koko kuva mu gitondo mutarashira n'inkono kuziha koko vraiment ariko uri kubaza ibiryo uba wabihaye nanjye mbarisa mwana we cyase no kwirwa kwa karora sha musigaye mutsuzugura kuva mu gitondo ndi kucupa narakoza nibiryo mu kanwa dore riraziko wagira ngo ntiriherukane n'umuriro niba nawe iyo nzoga uba wayibonye ukanayishyira mu nda ubusa kutabara natwe tuba twabuze n'amazi yo kunywa ubwo wibwiye ko guhora muri kabari ko kuba umugabo agasuzuguro senumva ngo uba wiriwe urya na za bayiro si ubwo urashonjera na cya gitoki fata ya 500 mugende mugure umufungo w'ibijumba haruguru mugure n'imboga kandi muteke neza n'ibiryo biryoshye agatoki n'uturagara n'utunyoga nizere yuko ibyo biryo biri kuze biba birimo harimo n'inyama rwose ko mbahaye amafaranga menshi ariko papa urabona 500 aravamo inyama umva nkubwire rero mukobwa niyaranje no kusimurusha amafaranga niyaranje ayo mafaranga mbahaye mugure mu kiro cya ruti kandi kimeze neza ikiro cya ruti ndashaka ko uyu munsi ngomba kurya neza kuko maze iminsi mu ndoga simaruka kurya muri ayo mafaranga ndashaka kurya inyama kuko uzicumura maze narya inyama zatekewe iwanjye ariko papa ari ndavuga ko tucyo urabona 500 ndavime inyama aya ni ushaka kurya mu inyama kuko ayo mafaranga ni make va hano ugende ugere nyabwo gurebe kutoragura n'igiceri cy'ijana aho kuki musuzugura amafaranga ayo mafaranga ni make usheye kunywa mu bimba utanga senkisa nge mama nje ndakubwiye ngo ngewe subihariya kwa karuri ndavuze ngo ntandagire hano inyama ziri guhumura hano ko nkubwiye yego ye muri ndakubwiye nina sangi inyama Nina sangi nyamano musangiye mujya mu mfire mu. Ndakubwe nina sangi rotiano iri gutogotana. Murebaho mujye. Ndanagika. Yandoje kurya boyira ubwo usigamya boyira. Okay reka mbasuhuze cyane abakunzi mwese ba Five Guys TV nizekomeze fresh jewe nitwa Junior umusore nyitwa Jubri mbugozi muhambira ikindi kuba kumushwe simuwe za gacha maze kubimenyera muhungu wanyu iyi ni Five Guys TV numuryango mugari cyane dushimira abakoze subscribe abantu mutarayikora muturimo iden rirerire muri 2024 muranambabaje so iyi ni familia ya yakamwana turi gukora filme yitwa Family Issues by YAKA MWANA iyi ni filme twateguye dushaka kugaragaza ukuntu hari abantu bamwe na bamwe babatita ku miryango yabo nyamara ihari uyitwa YAKA MWANA ni we papa muri uyu muryango uyu ni umwana we uri hagati twa Ange ndetse na madamu we mama Ange so tujye kuganira na bano bantu banze batubwire ikijyanye n'iyi filme yitwa Family Issues turahera kuri YAKA dukuri ariko twahere turahera kumu mamara ladies tujye guhera kumu mama batubwire ukuntu abagaragara ndetse tugere no ku mwana YAKA MWANA ze kuza soza tuvuga kuri iyi filme mu byukuri dushaka guha abanyarwanda kugira ngo abantu babagabo mufite ingo zanyu mujye muzitaho VIP mutameze nk'uwo bita nyaka YAKA MWANA So twagiye kuri mama abanze atwibwire amakuru yawe
Nimeza. Witwa nde? Mama Ange. Mama Ange. Eh, hano muri iyi filme turimo duha abanyarwanda n'iki wababwira ku kijyanye n'ingo abagabo n'abagore ni gute bakabaye bita ku miryango yabo. Eh, filme n'ubundi bera kwigisha abanyarwanda. Yego. Urabona ni filme igaragaza nyine ingo z'ikigihe uburyo zimeze zimwe na zimwe. Mm. Cyane nkanje babonye uburyo umugabo yirwa nzengereza hakamamo na sense yo guhaha ngo mpahe mu inyama ntago biba byoroshye muri make. Irigisha yigisha abagore, yigisha abamama, yigisha abapapa ndetse n'abana bakiri batoya nabo hari mu ishuri ryabo bitewe na Ange ubuzima agenda anyuramo. Birasaba ngo nyine bayitabire bayireba ari imyigisho zirimo samura koze. Awa murakoze uyitwa Mama Ange tuza kuri Ange hakuno bimeze bite Ange we amakuru umeze neza tugiye kubwira abana bato babaho mu buzima nk'ubwawe papa wawe nta kintu agufasha nyamara uri umwana w'umunyeshuri ukeneye amakayi ukeneye kurya neza ukanabaho neza ni igiki wenda wabwira ababyeyi badukurikiye ababwira ko bakita ku bana babo neza bakaba babasha no kubishyura menerivare bakabishyurira n'ibindi bikoresho by'ishuri yego bwira abapapa ko bagomba kwitwara pana njyewe kuko hano tuba twigisha ingo za kuko ibi ni ibintu biba ku isi yose yego urabona inyo twakitinga gutya urabona uyu mwana uburyo abayeho abari buze gukurikirana iyi movie urazi kureba uburyo Ange abayeho ureba uburyo papa we abaye kuko ari abapapa babayeho nkanjye rwose ugasanga umupapa aragenda akirirwa mu cupa umugore ari urwana n'urugo wenyine so niyo masomo turi kugenda dutanga ariko ibyo mwagakwiye guhinduka this is example we are showing you abapapa mubayeho nkatwe mugerageze mufatanye n'abadamu banyu nubwo wamanukana na madamu ukagenda nawe ugakubitaho kabiri ukamufisha no guhinga kugira ngo wirirwe ku kabari uri kuvuma inzoga utana gusa nkanjye burushora gusanga nta n'amafaranga mfite ndi kuvumba gusabira aho ngaho umudamu ari mu murima wenyine hari abagabo babayeho mu bwo buryo ikindi abana mukarwana ibana mwabagabo kwanza like me abagabo rwose mu rwane ku miryango yanyu mugerageze umwana agiye kwishura Ange ni igiki wabwira abagabo bameze nka papa wawe badakora inshingano mu ngo zabo ngewe abantu baba papa nababwira ko batazarya ibiryo by'umwana bakaba bakunda abana babo babarihirira ishuri bakanabitaho mu bintu bigize ibyo kurya bakaba bakita no ku babyeyi babo bandi atari babo urabona for example hari ahantu Ange bivuze hari ahantu twatinze ejo bamusigiye udushyimbo kuko nitwo twari duhari njyewe se ndaza ndatwirira kuko ugasanga nk'umuntu w'umupapa umwana bamusigiye uturyo akaza akadutamira kandi bibaho mu ngo nyinshi nta n'ibindi bihari na twa tundi basigiye umwana ukaza ukaturya uri umuntu w'umupapa that is not good mugerageze ibana mu rwane ku ngo zanywa abantu yego abadamu urababwira iki babandi babaho biyeranja umugabo nta kintu mumarishye abadamu ikintu nabasha kubabwira bajya babasha kwihangana kuko nawe mba nihanganye ibintu by'iki gihe ntuno kwiri gusera n'umugabo mukaramuserera ariko ruto ruto nirwo rugenda mugenda mwigishanya kandi bigakunda oya twavuze ku bagabo gusa tuvuge no ku badamu abadamu nabo birirwa mu rugo bari gutonora inzara bategereje ngo umugabo arazana rasiyo urabona hano mama Ange abyuka ajya guhinga ariko hari abadamu nzi rwose babyuka ugasanga ari gusiga inzara ari kwimakiya yiriwe muri karitsiye ugasanga ategereje yuko umugabo ari bumuzanire mbese urabona icyane cy'inyoni kiba gitegereje ko bagitamika hari abadamu nabo bameze gutyo umudamu akaba atagira n'akantu akora ukaba wanamurangurira n'ibase ya voka akaba atakwicara hariya ngo njyewe
ngo ngewe nje gucuruza ngo avuka wa murangura nibase y'imineke akabuta kucurara ngo yicuruze ngo ngewe umusirimu nje gucuruza imineke hari abadamu bameze gutyo yumva ko nta kintu yakora ategereje ko umugabo amuzanira gusa twabye tuvuga uruhande rumwe ngo tuvye kubagabo gusa n'abagore barahari n'abarahari bameze gutyo bo kwicara gusa nabo bisubireho bamenye ko ingo zikijya ari ugufatanya ntago hari umuntu umwe urugo ngo azarubashe. Okay, dusoza iyi ni filime twise family issues cyangwa ibibazo nyine byo mu muryango ubu turimaze byo mu muryango wa Yakamwana. Iyi filime muzajya muyibona kabiri mu cyumweru twe twabisezeranyije ko muri 2024 turibe turi gukora ibintu bya hatari n'uyu muryango muri kureba wa Yakamwana umukobwa ndetse n'umugore we. Dusoza Yakamwana turi kwatinga turi batatu ariko muzagenda mumunamo nabandi bishasha ariko nitwe ba principe nitwe twebwe ni umuryango wacu nibindi muzagenda mumunamo abandi bashasha turacyazana abandi muzaza kubona none yaraguye irimo abantu benshi bageze kuri 10 cyangwa 15. Okay, abantu mudukurikiye ikibasa icyo musabwa no kwiyandikisha ni subscribe ndabashimiye cyane twe turi kumwe nitwa Junior comment and sharing. Thank you so much.